Yeah.
Abatwari bahomera nk'uruhango rwe masaka mwoga bazirangamira juru n'amajanja ka kidogo cyari nyuma gakumbura buturo na mwuzi muri nanjye ni ikizima y'urugamba rwe ko sasa imihigo iyo ni inkuru za inkongi za urugamba nuko ngo ni ngo boka rugamba yarwanga ngo banize ridasega ibisenge mu nkoro za bisenge kamenyera ngo yari kirugiwe n'Imana agira ngo yavuze naho giwa sanga girusa mire wa ina na muntu ga yose n'ubindura wa yagira ndende cyase mbuka maparura se gukaberwa ariko umwana w'umwungu arakurusha Sinakubonye. Sajumi ndane mundu kajya sinduke ndurubayikira ndane nyazi muka
Hey.
imaze kwandikuriza mihaniro ryiga nitegwa rubonanye itegeka isenga mihigo yitwa rubanza mbuga nahamagara nyamita munziza ntazikunda menya kibu inganya kibu marutikanga zikunda inkiko indakukira mihigo y'urwego kandi bita rwemba kandi kazamba ari umutware kavuga ngo ngabo za muta intumwa yaje turutse ibwami bwe k'inyambo ziri kigali sinasibiro ndahaguruka mpimbaga Tu m'as pris son assassin,